Yes, ibihe byiza kuri mwe mudukunda kandi mwakoze subscribe kuri channel yacu Zindabere TV aho muherereye hose mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no hanze yacyo. Buhoro y'Imana akomeza abana namwe. Igitondo cyiza kuri mwese kandi nabashije kuzindukira mu kazi. Ubu abaye saa yine niba akazi butamereye nabi ndetse nawe utabashije kubona iyo linye ukaba ukibereye mu rugo ariko ukivuka ukaba uri muri tekera ka cyayi wabonye na ku gasengesa ko kugura umukati, turakwifuriza gukomeza kuryoherwa. Dukomeza kandi kubashimira kubw'urukundo ndetse n'umurava mukomeje kugira mutwereka ko mutwitayeho kandi mukurikirana ibiganiro byacu umunsi ku munsi. Uwiteka ajya akomeza bongerera imbaraga n'agatege, abahe n'ibifaranga byinshi byo kugura ayo ma megabyte kugira ngo dukomeze twibanire. Uyu munsi rero murabona ko ntabwo bisanzwe, murabona ko ni mu mwambaro udasanzwe, ahantu hose ndi haragaragara ukuntu. Murabona ko hari ibara ripinka kabisa ritukura cyane, umwambaro wanditseho Airtel. Airtel rero akaba ari kampani imwe muri zimwe mu zikorera hano mu Rwanda, zidufasha guhererekanya amafaranga cyangwa se mu bucuruzi bw'amafaranga, aho ubu ngubu byoroshye bitakiri ngombwa ko umuntu avana amafaranga hano akayategera akayohereza iyo za Karongi na za Bweyeye. Uyu munsi rero ndifuje ko tuganira ku bijyanye n'iyi kampani na zimwe muri serivisi itanga ku baturarwanda nyirizina. Ndabizi neza ko ubu biragoranye kuba wabona umuntu udakoresha iyi kampani, kubera ko ni imwe muri kampani zifite uburyo bwiza bwo guhamagara bumwe budasanzwe, hahandi uba ushobora kugura pake ikaguhereza ama megabyte, ikaguhereza message nyinshi cyane, ikaguhereza ndetse n'amayinite yo guhamagara yayandi atarangira, hamwe bita unlimited call. Byinshi kandi ifite ubu ngubu ni waba ubasha kugura n'ibiti by'ukwezi, hari n'iz'umunsi nziza cyane ubwo ugakoresha telefone yawe cyangwa imashini rwose, ugakoresha interineti yihuta cyane, zimwe bita 5G zihuta cyane ku buryo aka kanya niba ufunguye telefone uba ugeze muri Amerika ukajya kureba ibyaraye bibaye, hasohotse iPhone 17 n'ibiki byose, ibintu nk'ibyo ukabibonera ku gihe. Ikindi kandi muri kampani cyangwa se ni kampani itanga serivisi ijyanye no guhererekanya amafaranga ku buryo bworoshye, kandi noneho yarabyoroheje ku buryo umukiriya wayo aba ashoboye guhererekanya n'undi amafaranga bitamusabye ko bamuca amafaranga yo kohereza. Yego, nk'uko nari maze kubikubwira rero, ni icyo usabwa nta kindi, ni ukugenda ukegera umukozi wayo cyangwa se umu agent nk'uko babyita, ukamushyira amafaranga yakakubikira kuri telefone yawe, hanyuma nawe ukayoherereza umuvandimwe, umubyeyi, inshuti, aho yaba ari hose, nubwo ataba ari hano mu Rwanda rwose aba ari nko gukozaho, ubundi bikihuta cyane, ubundi amafaranga akaba mugeza, akagenda agahaha inyanya, agahaha ibitunguru n'ibindi bintu byose mu kanya nk'ako guhumbya. Urumva ko rero ni kampani iryoshye, itanga serivisi nziza cyane, kohereza n'ubu nicyo usabwa, we nta mafaranga yo kuza kubikura ayo mafaranga, ibindi byose biba byoroshye, ni ukugenda ukohereza ku buntu, nta kiguzi, nta kintu na kimwe baguciye. Ni byinshi rero ikora ku bijyanye na interineti, ibyo byose. Interineti yayo ni yayindi ushyiramo ugakoresha ijoro n'amanywa, ugasharinga inshuti n'abavandimwe, ababyeyi, imiryango yose, bakicara rwose bakihera amaso kuri murandasi, bya bindi byiza byose bikabageraho. Nta handi rero iyo serivisi wapfa kuyisanga ni kuri Airtel. Dukomeje rero ku bijyanye no guhamagara, yari nababwiye ku bijyanye na za pake z'ukwezi. Hari ababashije guhita batekereza ati izi ngizi se ko ziba zihenze, kubera ko hari iya 3, hari iya 5, bita akabusita ka 5 ukaguraho gigabyte 5 zigendana nayo ma megabyte zazindi zitangira gukora mu gihe zawe zishizeho, bakagukubita akabusita ka 10 kaguhereza n'ubundi gigabyte kagendana n'izo ngizo, yaba iya 3 cyangwa iya 5, izo ni iz'ukwezi. Ku bandi nabo kandi
batabasha guhita babona ubwo bushobozi, bagira pake y'ijana itanga iminota myinshi cyane hafi ku isaha, urabizi ubu barayikoresha. Bakagira iya desi, bakagira iya senkisa y'icyumweru, bakagira iy'igihumbi guhereza interinete n'ayo guhamagara icyumweru cyose wiryoheye kabisa nta stop. Ikagira amamegabayiti guhera ku ya 200 kujya 500 kuzamura. Ibyo byose urumva ko ni serivisi rwose ziryoshye ziboneka hafi aho wajya hose, uhura n'umwagenti akagufasha. Byaranoroshye, basigaye bahanahana na za zindi sosiyete ku buryo abantu bakayashyiraho ukabasha kwikorera ibintu byose ukeneye mu kanya ntabwo uhumbye. Si ibyo gusa kandi rero icyatumye nzinduka ni iki ngiki. Muri iki gihe abantu benshi cyane cyane urubyiruko baba bataka birirwa barira, bata akazi karabuze, twabuze icyo dukora, kwihangira imirimo n'ibiki ntibikunda, gukorera abandi nabyo ni ikibazo. Niyo mpamvu nashatse kugira ngo nze hano mbafashe gusobanukirwa no kumenya ibanga rihishe muri aka kazi. Abantu benshi bapinga, abantu benshi barapinga, abantu bakora aka kazi baba babona ari abantu bari aho ngaho nyine bahora bicaye cyangwa bahagaze bicwa n'izuba, babuze icyo bakora, ivumbi ribamerera nabi, kuko bakunda kubita ngo ni abamitiyu, ni ba mitiyu, abantu bacuruza amayinite. Bakaba urumva ari nk'ibintu nyine biri aho ngaho biciriritse cyane nyine, ku buryo umuntu ukora ako kazi nta kintu yakuramo cyangwa yabasha kwigezaho. Ariko mu by'ukuri ntabwo ariko bimeze. Aka ni akazi keza gahemba amafaranga meza kandi ashimishije, noneho atarimo imvune. Icyo usabwa rero ni iki: we muntu wese wari wicaye mu rugo warabuze akazi, wirirwa wicaye cyangwa se ujye no gukora icyo kiyede kikuvuna, ugata amabuye daterura ikamerera nabi, nta kindi gusaba ni ukuza hano ugakanda subscribe, ugatangira ukajya ukurikirana ibiganiro byacu, ukumva ndetse ukanasobanukirwa neza ese bigenda bite, kugira ngo ubashe gukora aka kazi noneho usobanukirwe n'ibanga ryihishe muri ibi bintu. Ndabigenza nta kindi, we ni ukuza ukegera umuntu uzi neza agakora ibi bintu, akakubwira inzira unyuramo kugira ngo ubashe kubona ibyangombwa. Wamara kubibona, icyo usabwa no kuba ufite igishoro. Igishoro icyo ari cyo cyose, ntabwo gusaba miliyoni cyangwa ibihumbi 200. Amafaranga yawe make ufite mu bushobozi bwawe yagufasha ukihangira umurimo, ugakorera amafaranga, ugenda tureba izindi. Aya ni amafaranga bataha rwose, n'amafaranga ukora ukamenya ngo uyu munsi bitandukanye ubirebaho, ukazajya mu kwezi uzi neza ati niba ari ibihumbi ijana ndabihembwa, niba ari ibihumbi 200 ndabizi neza ko nabikoreye. Niba n'igitinda isaha igihe cyo guhemba bari igihe, ntabwo ari bya bivuga ngo nakoranye n'umukoresha runaka ngo aranyambura. Ibi ngibi ni direct. Hanyuma ukaza ukinjira muri kampani ku gishoro cyawe gike, ugakorera ikintu cyitwa amafaranga. Buri kintu cyose gikorerwa kuri telefone cyangwa se kuri uyu murongo kirishyurwa. Ayo mayinite utanga barakwandikira, interineti barakwandikira, ubitsa ayo mafaranga barakwandikira, kubikura barakwandikira. Ayo mafaranga rero yose iyo uyateranyije ku kwezi, ni ahantu usanga umuntu arimo arahembwa ibihumbi 100, 200, 300, 400 bitewe n'igishoro ufite. Abantu bagatangira bakabona ubuzima bwahindutse, kandi bahora bakubona wiyicariye, ejo bakabona uruhu rukayangana, bakabona urambara neza agatelefone keza, ejo bakumva ngo baguze ibibanza, ejo bakabona ibintu byahindutse, uri kugenda no kukamoto urumva ko ibintu ni iki, ni munange. Kandi n'iki ntabwo bigusaba kujya wirirwa wirukanka ujya gushaka, uragenda ukareba ahantu heza ho gukorera, ukambara umwambaro wawe, ukaba ufite ibikoresho bya telefone, ukarangurira igihe, ukaba wikwije kabisa, ku buryo umuntu wese urajya gusaba serivisi arageze ukamukorera, hanyuma ukareba uburyo ki ubuzima buhinduka mu kanya gato. Barabura cyane rero mwebwe abanyeshuri mukirangiza kwiga, abantu mwaheze mu rugo, mutaba muzi ngo bigenda bitaye, nta makuru mba mbahaye ku buntu. Icyo usabwa ni ukugura interinete, maze ugatangira ukadukurikira gake gake, tukajya tugenda kugezaho ibintu by'ubwenge, ugacuka ubiri no kwirirwa usaba amayinite, uhamagara ibintu byagenze gute. Igishoro cyawe gito kiragufasha kwikura mu bukene. Wowe icyo usabwa no gukura amaboko mu mufuka, wowe ukumva ko
uhagurutse ugiye gukora kandi amafaranga araboneka cyane, aka kazi murabona ko kanasa neza by the way. Nk'uko mubibona rero murabona hari icyo mbaye se, nanjye rero ndabashishikariza kugira ngo mutugane mutuyoboke tubereke uburyo ibintu bigenda, nta handi bibera ni kuri Airtel. Turabashimiye cyane rero ku mwanya wanyu mufate mukareba iki kiganiro mukatwereka ko mukurikiye cyangwa se hari icyo mwabashije gukuramo, ibyo mudasobanukiwe nabyo muraduhamagara tukabasobanurira byose uko bigenda, tukabigisha uburyo bwo kwiteza imbere, tukababwira ibanga rihishemo abantu batazi, babandi baba babona ko nyine muri aho ngaho mwimereye gutyo, kandi mu by'ukuri burya igihe utari mu kintu ntabwo umenya ikiberamo. Ubwo rero mba mbarabuye cyane, muze mukorere amafaranga ubundi buryoha, bitangire mwitwe namwe abanyamafaranga. Bitangira gake gake nyine abantu bapinga, ariko ejo bakazabona byose bishoboka. Ndabakunda cyane rero, mukomeze mukunde mufuruge, tubafitiye ibintu byinshi cyane, tuzakomeza kubana nawe umunsi ku munsi. Turabakunda cyane, ciao ciao.